nari mpari hugo nabo bajumbishe narabibonye kuko nakoraga akazi naho byabereye harimo metero zitarenze eshanu noneho nyuma yabwo nibwo umuntu umwe yaturutse mu karere ko hirya ahita avuga ngo uzi ko ari kirikiri nahita mubaza ngo urabona isura mubonye ngo urabona isura ngo sinabonye moto ye hariya hepfo noneho ntekereje ko kuko nanjye moto yayimbwiye ndavuga ati ubwo ni uko ndayabonye iyo moto ahita atekereza ko ari we Majoro mudaheranwa Godfrey uzwi ku izina rya Kirikiri ukurikiranweho kurasa umwana w'umunyeshuri witwa Gashayija Sam amwitiranyije na mugenzi we yavugaga ko yamutereye umukobwa inda yagejejwe mu rukiko rukuru rwa gisirikare Kanombe kuri uyu wa kane nibwo Meja mudaheranwa aherekejwe n'umwunganira mu mategeko yagaragaye mu rukiko umushinjacyaha yavuze ko Meja mudaheranwa akurikiranweho ibyaha bibiri birimo icyo kwica bigambiriye no gutunga imbunda mu buryo bunyuranyije n'amategeko mugiye kuburanisha urubanza mu nsi y'ubushinjacyaha bwa gisirikare bwega n'umujya Godfrey mudaheranwa yakwigira imbere agasomerwa imyirondoro Service number 7062 ni Major Godfrey Mudaheranwa mwene kaza nenda kusima na musanga Gisoni Margaret yavuze atakesha tu twa 12/6 umusirikari yoherezwaga mu General Headquarters yarubatse yashakanye na Mbonigogoza Cesar bafitanye abana batanu bakaba batuye muri Gatsibo umurenge wa Kabarore akagari ka Kabarore umudugudu wa Kabarore ya mbere wavukiye Uganda kana. Ugiye gufata ibintu mu kigo?
akaba akurikiranyeho ibyaha bibiri
ariyo tugiye kubanza guheraho nyuma tukaza kuvuga imikorere muri rusange amagambo arambuye kuko ibyaha byakozwe duhere ku cyaha cya mbere ubwo hari ku tariki 2 z'ukwezi kwa 2 umwaka w'ibihumbi 2022 ari mu murenge wa Gitoki mu karere ka Gatsibo mu gasatire kitwa k'inteko ni umudugudu wabo kari n'agasantire kari yararashe abishaka akica umwana w'imyaka 17 yitwa Ndashayiza Sana icyo cyaha giteganywa n'ingingo y'ijana na 7 y'itegeko nimero 68 2018 ryo kuwa 30 ukwezi kwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange icyo ni icyaha cya mbere icya 2 aregwa gutunga kirisito n'amasasu yayo mu buryo budakurikije amategeko icyaha gihamwa hashingiwe ku ngingo ya 70 y'itegeko nimero 66 agatatu 2018 ryo kuwa 13 ukwezi kwa 8 2018 ryerekeye intwaro tujyana no mu mikorere y'ibyaha turahera ku cya mbere kijyanye n'ubu byakubwira byiza dutangiriye nyine kuri kiriya cyaha cya mbere kijyanye n'ubwicanyi n'ikindi cy'imbuga turaza kugikurikizaho nk'uko twari tumaze kubivuga haruguru Meja Godfrey Mudaheranwa alias Kirikiri ku mugoroba w'itariki 2 ukwezi kwa Gashyantare umwaka w'ibihumbi 2020 ari mu karere ka Gatsibo umurenge wa Gitoki akagari ka Nyamirama umudugudu wa Kinteko yari muri iyo santire tumaze kuri iyo santire cyari cyamujyanye nyakubahwa perezida hari inzu yaragiye gushaka gukodeshwa amaze kugera aho ngaho kuri uwo mudamu witwa Ingabire Celine
ndahimba mafe materena niho yageze bwa mbere muri uwo mugoroba yagikwaga nyine gushaka inzu yo gukodesha ibyo byaje kurangira arasohoka ajya ku ahantu hari umuntu wo gucuruza akabari witwa Mukandekezi Josiane yewe biragaragara ko yari afite moto ayibikayo aho ngaho kwa Mukandekezi Josiane ku buryo ari ibintu byigaragazaga yaje no gusohokana mu mwanya asohokana agacupa kari karimo amavuta kandi energy n'agacupa gakwiriye kurushamo rimwe ari fanta niba miti kari akaba kanditseho energy asohoka ari kukanywa nyakubahwa perezida ubwo avuye nyine aho ngaho kwa ubwa mbere tuba tumaze kuvuga yuko yasohotse aho yari avuye gukodesha gushaka inzu yo gukodesha kwa Ingabire Celine kugira ngo mwifasayizinge musubiremo yongera avayo yinjira mu rugo rwo kwande kwa Mukandekezi Josiane abikayo moto ye asohokana agacupa ka inezi agenda kamwe aho nanone yari kumwe n'undi mudamu witwa wa mukobwa witwa Ingabire Celine uko bigaragara mu nyandiko ye n'uyu Ingabire Celine nabo baje gutandukana arasohoka muri uwo mugoroba aho megera ubwo dufite umudahagarariwe yasohokeye ageze hanze nibwo yakubitanye na nyakwigendera Felipe Sam ari kumwe n'abandi bana babiri barimo Mugisha Patrick na Niyomukiza Fils aha rero urimo kubaza imvo n'imvano y'iraswa ry'umwana ntirihe nk'uko bigaragazwa n'abatangabuhamya Mugisha Patrick na Niyomukiza Fils bavuga yuko mu nyandiko zabo Gashayija Sam yarasohotse hari utwana twari turi hanze akubitamo akana kamwe amaze gukubita akana neja Godfrey Mudaheranwa yasi kibikibi aragahamagara uyu nguyu Gashayija Sam ngo naze mu gihe Gashayija Sam akimugeraho yahise yikubita hasi ntacyo avuze ntacyo agize gute yumva nyine yari afite icyo mbega Godfrey yakoze Mudaheranwa yahise amukubita amasasu abiri mu mutwe mu mwanya nk'uko twari tumaze kubivuga byarebwaga na Mugisha Patrick na Niyomukiza Fils ibyo arasa umwana nyakubahwa perezida ayo masasu abiri ntabwo hari abo bana babiri bari bahari nyine ni nk'ahantu havugiye amasasu abantu basohotse kujya kureba ikibaye mu basohotse nyakubahwa perezida harimo uwitwa Harerimana Jean Paul wahise asohoka abona uyu meja Godfrey Mudaheranwa afashe pisto ayibika ibyo niko byagenze inyandiko ye nyakubahwa perezida niko bisobanura yuko muri uyu mwanya akimara kurasa yafashe imbunda yibika uyu
Harerimana Jean Paul yarabibonye ibyo rero bimaze kubonya kwa perezida birumvikana n'abaturage bamaze guhugura Meja Kibikibi nakumbuye Godfrey Mudaheranwa Thomas Kibikibi yahise ashakisha uburyo yava aho ngaho yahunga ibyo amaze gukora ariko by'amaze kubyo kwiperereza abo bose bari babibonye ubwo yahise ashaka uburyo ahunga nuko guhunganya kwa perezida cyane cyane ko mu nyandiko ze wenda aba arizo mbere y'uko njya ku bandi bahamya n'ibazwa rya Meja Godfrey Mudaheranwa ya kwa perezida yahakanye icyaha agihakana aratsemba yemwe agahakana muri rusange ibyo arimo kuvugana ngo ni ko yumvise atigeze yaparisa aho batigeze bakandika aho niho we uri ko uburana mu nyandiko ze agaragaza ko atigeze agera aho hantu ko atigeze niyo mbunda arayihakana yuko atigeze ayitunga ariko by'amahirwe make cyangwa amahirwe yacu y'iperereza ibyo byose twashoboye kubigeraho muri ubu buryo nibyo koko Meja Mudaheranwa n'udahakana yuko atigeze ahakandagira twaturutse kumva n'imvano aho kuva igikorwa kimara kuba noneho tugiye gutangira gusobanura gupoteza aho yari ndetse atakavuga ntabwo yigeze ahandagira aho ngaho ariko nyakubahwa perezida bigaragara yuko yari ahari muri ako gace tukabihera ku nyandiko zavuga ati icyo gihe sinari mpari ahubwo nari ndi by'imbogo we niko agaragaza ati icyo gihe nari ndi by'imbogo byabaye ngombwa yuko utavuga ati ese ndi ngombwa tumubaza ati n'imbogo wari uri hehe adusobanurira ati njye nari nagiye kureba nk'uko yabuze n'umwirondoro we yari yagiye kureba amatungo ye aho ngaho ni ngombwa byabaye ngombwa ko tujyayo tubaza umushumba we witwa Rwubahuka Wilson alias Sehene nyakubahwa perezida uyu mushumba we umuragirira twaramubajije se koko kirikiri yawe yigeze agera aha ngaha wicyo yashubije n'icyabuze ati nibyo koko yahageze aduha amasaha ati yahageze saa tanu z'amanywa z'iyo tariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri 2020 aza kongera kuhava saa sita ni ukuvuga ko yamaze isaha imwe kuko Meja Godfrey Mudaheranwa wabona yuko ayo masaha yose uwo mukicugoroba cyose ariho yari ari ibyo ngibyo nyakubahwa perezida siko biri kuko bigaragazwa yuko aho yahageze saa tanu ahava saa sita nk'uko bigaragazwa n'umutangabuhamya wamaze kubabwira Rwubahuka Wilson alias Sehene ibyo nanone nyakubahwa perezida bari ku bacamanza kugira ngo tubagaragarize nanone aho yari ari ayo masaha y'uwo mugoroba akimara kurasa muri uwo mugoroba nk'uko bigaragazwa n'uwamutwaye muri icyo gihe uwo mugoroba yamuhamagaye kuri telefone we yahamagaye muri iryo joro kugira ngo aze amuvane aho mujyane by'imbogo kuko we mu cyifuzo cye nk'uko abivuga niko yashaka kugira ngo abe ariko biba agerwa imbogo bize kugaragaza ko ayo masasu yavuze koko ari rw'imbogo yahamagaye uwitwa Ntirenganya Ignace alias Kazungu ni umumotari maze amutwara uyu Ntirenganya yari aje Mudaheranwa aramubwira ati ngwino usange hehe kwa Mukantaganda Francoise utuye aho ngaho mbara kungako hafi y'icyaha cyabereye ko cyane cyane uyu Kazungu Ntirenganya Kazungu Ignace alias Kazungu akagaragaza yuko ati koko yari ampamagaye Mudaheranwa ngo nze mutware mujyane rw'imbogo
muri uwo mugoroba w'ubujurisi amasasa makimara kuba kimara kwica sana uyu yaraje gusanga kwande kwa Mukantaganda Francoise bashakisha ukuntu bajya bw'imbogo Kazungu akavuga ati ntabwo byari gushoboka kuko imvura yarabaga nyinshi mu nyandiko ye ntirenganya kabiri nyasi aresi kasoro ati ntabwo byari gushoboka kuko imvura ari nyinshi bituma ntashobora kujya aho ngaho kuko imvura yarabaga ari nyinshi ubona se icyo gihe ubwo ari muri hehe n'amagara ye rero ati icyo gihe twari kwande twari ku mudamu witwa Mukantaganda Francoise twajya ku nyandiko y'umutangabuhamya Mukantaganda Francoise nawe akavuga ubundi buhamya buhuza n'ibyo ngibyo ko yari aho ngaho inyandiko ye ikatugaragariza yuko wagasobanura akavuga ati icyo gihe kuko nari mu bantu bugamye iwe uyu Major Godfrey Mudaheranwa yari yugamye aho ngaho imvura igwa ese ni ikindi cyamugiyeho ati icyo twakurikiye ni uko icyo gihe nawe kuri telefoni abamuhamagara nyakubahwa perezida bamuhamagara ngo inzego z'umutekano icyo gihe zari zamaze kugira iwe harimo abakurikira yite na Gaye Kamatari yite na Peter Rizimana n'abandi bakuru bombi izi ni inzego z'umutekano zari ziri aho ngaho ko mu gihe bari bari iwe bamuhamagara bamubaza aho ari akavuga yuko we ari rw'imbogo nyakubahwa perezida uyu mudamu arabisobanura Mukantaganda akavuga ati icyo gihe bamubaza wese uri hehe ati ndi rw'imbogo kandi mu by'ukuri yaho ngaho afite icyaha cya dore afite akongeraho ati ndetse wowe yahamagaye nyine n'uyu nguyu ntirenganya inyasi ko yaje akamusanga koko akaza kumufata akamutwara kuri moto ibyo ngibyo bikagaragaza ko yari aho ngaho icyaha cyabereye si ibyo gusa nyakubahwa perezida iyo tuvuye kuri kwa Mukantaganda aho yari ari arasobanura ko situwasiyo nk'ibyo yavugira kuri telefone no ku munara nyakubahwa perezida ku bindi bimenyetso dufite umunara y'umutene igaragaza yuko muri icyo gihe yavuganaga na Ntirenganya Ignace alias Kazungu nabyo bigaragara yuko iyo ari muri kuri iyo antene y'aho ngaho yari icyaha cyabereye tukiri kumwe n'inzego z'umutekano nyakubahwa perezida bari guhugurwa kwa Major Godfrey Mudaheranwa bamutegereje akibaza kuzengurutsa kuri telefone yuko ari rw'imbogo nk'uko wagiye byivugiraga ariko atari mpari ari kwa Mukantaganda Francoise byabaye ngombwa yuko n'inzego z'umutekano zimutegereza ngombwa ko akaza akahabasanga muri icyo gicuku baraza no kugira nabi basa akajya kwa perezida iwe baza gusaka bakimara gusaka baza gusanga mu rugo rwe hari harimo toroshye irimo amasasu umunani nyakubahwa perezida tukiri kuri ayo masasu byaje kuba ngombwa yuko ayo masasu ajya gupima n'abahanga kugira ngo bize kugaragaza niba koko ayo masasu hari abiri yarashije asamu agahita apfa ayo masasu twaje kwegereye abahanga baje kwegereranya n'iyo mbunda yarashe ku bimbuga za rusengero nyuma baza gusanga ayo masasu nyakubahwa perezida ibyo bitoki bagiye kubireba baza gusanga bifitanye isano n'ibyari aho ngaho batoye hafi y'aho umuhuza yarasiye uyu gashirije asamu ibyo nyakubahwa perezida ibyo ayo masasu
nanone nkuko biza kugaragara nyuma ya gupima kubwo amahirwe nanone ya investigation no ku gihunga cya media Godfrey Mudaheranwa imbunda yaje kuyita aho hafi hafi yitwa Munsi ikaba yarabonye umukozi we witwa hasurwa abakize bari hamwe nitwa n'abantu abakize uyu nguyu yari gukora ku ruzitiro rwo kwa Munsi mu gihe yari ari kubagara ibyatsi byaho baza kuvanamo ya mbunda ahamagara shebuja arayimusobanura nawe arayisobanura uyu hasurwa abakize arabisobanura uburyo yabonye imbunda yewe agahita ahamagara iriya nimero nk'uko abisobanura mu nyandiko ye ziriya yahamagaye nimero ya 114 yaduhamagara kuri covid cyangwa se baduhamagaraho nawe bamworiyanta ku yindi nimero ya 112 polisi biraje ya mbunda baza kuyitora nabo bakagaragaza uburyo imbunda bayibonye imbunda yo twaje kuyifata tujyana muri foresi ya polisi tuza gusanga nk'uko inyandiko ifite aho ngaho imbere criminal investigations baza gusanga uko bimeze nk'uko umaze kubivuga ya masasu umunani nayandi abiri amasasu abiri umunani ari muri koci basanze mu nzu yo kwabo tudaheranwa bayagereranya n'aya masasu yarashe tugibane barashe gafeke saa nk'uko bigaragara abahanga nyakubahwa perezida bajya gusanga koko kariba y'ayo byose ari bimwe kandi ayo masasu ashobora kurashishwa ya mbunda ya F8 na meja kirikiri mudaheranwa mariya sikirikiri niko bari gusaga nk'uko iyo nyandiko criminal investigation zibigaragaza ariko abaperezida ni nabyo wenda bakongera tukagaragaza niba ziba ryihakanye ari cya cyaha cya kabiri cyiza twaje kumubaza ese wowe mudaheranwa wenda mudaheranwa wigeze gutunga imbunda mu nyandiko ze atugaragaza yuko atunze imbunda kugeza muri 2025 ariko akaza kuyisubiza ariko siko bimeze nyakubahwa perezida ntabwo ariko bimeze cyane cyane ko mu nyandiko y'umwana we witwa Ngabonziza Junior bamubaza yasobanuye iby'iyo koci ko aho bayivanye ko yari muri purafo koci irimo amasasu umunani abyemera ngo turamubaza se ishaka wowe jimiya nibura papa wigeze atunga imbunda ingabo nziza arasubiza kuri paji yayo ya gatatu y'iyo nyandiko arasubiza ati ngewe ndabizi ko papa yari atunze imbunda kuko cyane cyane nigeze kuza no kumusura ku ishuri mu gihe namusuhuzaga nk'umubiri n'umuntu ufite imbunda umwana ariramya umwana we yibyariye akavuga yuko yari asanzwe azi yuko se afite imbunda ibyo byo ni ibimenyetso bigaragaza ko igice cya kabiri cy'uko imbunda yari ayifite cyane cyane ko yari afite n'ayo masasu kuba yasanzwe nta buryo waje gutunga amasasu nta kintu waba yatunze udafite n'imbunda n'ubu uri kuvuganya yuko amasasu yarashiye imbunda n'ayo masasu yari mu rugo yemwe bigahura n'iki bigahura ko niyo mbunda nyine aho icyo cyaha cyabereye ari naho bayasanze niho bayisanze uyu muntu ibyo ngibyo nyakubahwa perezida twagiye no muri odinesi kugira ngo turebe yuko hari imbunda baba baramuhaye yaba yarashubije koko nk'uko abivuga twasanze uyu mbunda atarigeze agira gute atarigeze ayisubiza
uko nkuko bisanzwe ni kwa perezida Marais yuko wari uzi twese ngo nkuko avuga ati nigeze gutunga imbunda nyivanye Congo cyangwa se nyivanye he imbunda zagiye zisubiza ariko nyakubahwa perezida siko bimeze ntabwo yigeze yisubiza ahubwo yakomeje kuyitunga nk'uko bigaragazwa mu bimenyetso byagaragaye muri make rero nyakubahwa perezida namenye kuririmba mu bimenyetso no mu magambo ibyo byose tumaze kubagaragariza mu magambo make uturuka kuko nk'uko yabasobanuriye avuga yitahura ndako atigeze yaparisa aho hantu akabagaragariza uburyo yari ahari n'uburyo yagiye ahunga uburyo ibyo byose abivuga bitari gushoboka kuko emutiyeni bigaragaza muri cya gihe yavugaga igaragaza aho umunara aho yari ariho bikongera bikagaragazwa n'aho yari ari n'abatangabuhamya tukaba rero nyakubahwa perezida ku ruhande rw'ubushinjacyaha ari byo bimenyetso dufite ibindi turaza gukomeza kubitanga uko urubanza ruza gukomeza amategeko nawe twayagaragaje ibindi turabikomeza n'abakozi ugifite ijambo natekerezagaho imbunda yatoraguwe naho icyaha cyabereye waba waramenye intera yari ihari nyakubahwa perezida urebye we mu by'ukuri nk'uko avuga ati yari ari imbogo n'ibihumbi birometero mirongo itanu bitatu by'aho ngaho ariko ni aho ngaho hafi imbunda yatoraguwe hafi y'aho icyaha cyabereye ni aho ngaho hafi y'imbunda imbunda niyo yari hafi aho ngaho zo kuri muganga ni vega diforme ndaheranwa amaze kumva rero ibyaha ubushinjacyaha bwa gisirikare bukurikiranyeho butanze n'ibimenyetso biguhama icyaha mwahejeramo n'ibyaha kugira ngo biregure ku byaharego nyakubahwa perezida w'urukiko wanyakubahwa abacamanza mu by'ukuri ibyaha amaze kubona aha ngaha bambika n'ibyaha bibiri kandi icyaha cyo kwica gashayija nyagacumi n'irindwi bakandika na ko n'icyaha cyo gutunga imbunda ntabyemere mu by'ukuri ibyaha ntabwo uko byakoze siko bimeze cyane yaba icyaha cya nyakwigendera gashayija aho avuga ko gashayija namwishimiye nagiye mu kabari ko nagiye ku kinteko kinteko ni umurenge wa gitoki ntabwo ari umurenge wa gitoki n'ikinteko mu kagari ka kinteko yize niho cyaha cyabereye ikaba ivuze niho umudamu yagiyeyo saa kumi n'ebyiri za nimugoroba yari agiye kumuhereza amafaranga ntabwo nagiye kodesha avuga ko nagiye kodesha inzu siko nyine nagiye kumukodesha inzu ntabwo ariko bimeze ntabwo yari agiye kumuhereza amafaranga y'iz'umukecuru yakodeshaga mu by'ukuri nkigera kinteko nabyo saa kumi n'ebyiri zigera muri saa kumi n'ebyiri moto yanjye yari imaze gupfa iyo moto yarapfiriye aho ngaho ni naho nagarukiye aho ngize ry'imbere cyangwa n'inyuma ni uko nagarutse inyuma muri taransipoti ni moto ikimara gupfa yarushije ku mudamu hari gucuruza akaba ari umusirikare ntabwo nzi izina rye ariko muri rwanyeyo ndabibitsa ko n'umudamu maferino ngo avuga namusanze imbere yo muri aho ngaho namusanze ahagaze ku muhanda nk'uko imoto yagipfuye umubaje ko yarimo nayikoresha aho ngaho ati ntawe ugetse wari kabone nta n'umujyi basimbura ndabona ko niba yakugeze yabitsa ko uwo mudamu ko ari n'umudamu w'umusirikare nta kibazo yawe namanutse aho rero mpamvu kabari ntitonye parike akazi ko guhindura gahari asanga umwana w'umukobwa w'inzobe ndetse namusabye namusabye mu mbiki mutanze nibwo yari ziza kwifata mubaza n'icyo acuruza n'uwo mudamu mafirina nawe yari ahageze ambwira ko abacuruza ibintu byose nange rero mpereza inege amuhereza agacupa ka inege nawe usa nsohoka aho ngaho uburyo ko kimwe ko nasohotse aho ngaho muri ako kabari imbere y'akabari ahantu h'umuhanda nyabagendwa nasohotse ngera ku muhanda mpagararanye n'uwo mudamu moto ihageze ndayihagarika ndamwe rero nubwo nshaka kuza nkongera nimba kuko ndihuta ko ejo nifuza kuba nagenda nka
Mushinjacyaha
kuri ikibazo cyo kwica Meja Gashayija. Meja Gashayija mukamubariza ibyo ni mbanga kugira ngo mwice Meja Gashayija icyo waba napfuga nawe nanga se niba nasangiye nawe niba nareze nabwo nuko yenda kugeza yapfuye wenda sinanamuzi n'igitege kumva ko ari umwana udafite imyaka cumi n'irindwi urakunda n'ubungubu ntabwo napfa gutunga ibintu mu mutwe hari n'ubundi rero wari ufite haba arengera ngo nkoreshe imbunda nica umuntu ntabwo yari n'ubundi ko ntibitanateguye rero nkaba asanga yuko iki kimenyetso ntabwo ari cyo kuri kuvangira ngo cyo ariko yakaba agaragaza ibimenyetso bifatika mba n'umwana uri gucuranga murakoze ibi bisigaye ni ukuva nakunganirwa na metero ubwo muri kino cyo kibazo wibazaga waza umushinjacyaha aza kugisubiza niba guhabwa ijambo ubu twaha umwanya metero mwiza kutunganira akakunganira urubanza rugakomeza nyakubahwa perezida mwanya ku bacamanza barashimiye cyane ariko mu izina ry'umwunganira n'ibyanjye bwite bihanganishe umuryango wabuze nyakubahwa perezida uwo twunganira kugira ngo ibyaha bivuye uko wabisobanuye icyaha cyo kwica arashe ndetse n'icyaha cyo gutunga imbunda igereranyije n'amategeko umushinjacyaha bumaze gutanga ikirego ndetse bunashyikiriza urukiko ibimenyetso bwabo bituma bahamya ko uri imbere y'urukiko uyu munsi yakoze biriya byaha ubwunganizi bwacu bukubiye mu bintu bibiri turagerageza gusobanura uko ibintu byagenze tuganisha ku kuba umwunganizi utarabikoze hanyuma tunavuge ibyo amategeko ateganya ndetse nk'uko twabisabye twabisaba urukiko ukabitwemerera ugatumiza abatangabuhamya turumva ko urukiko ruza kubumva kugira ngo abatangabuhamya bashyigikire ibyo tubwira urukiko tugiye ku gika cya mbere nyakubahwa perezida cyo gusobanura uko ibintu byagenze dukurikije biri muri dosiye ubushinjacyaha bugaragaza ko kirikiri abazwa majoro kirikiri yahakanye ko atigeze agira cy'inteko bityo guhakana ko atageze cy'inteko kandi mu by'ukuri yarahageze birahagije gutuma babona ko kuhagera kwe ariko kwatumye urasasa tugira ngo twereke urukiko ko atari byo tubishingiye no ku nyandiko mvuga ubwayo ubushinjacyaha bweretse urukiko iyo muri gusa ni inyandiko mvuga yakozwe ku itariki eshatu z'ukwa kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri kirikira asobanura ko yageze cy'inteko bakanasobanura igihe yahaviriye ari nabyo umwe mu batangabuhamya dufite aza kugaragaza koko ibihura n'igihe kirekire yaviriye aho hantu akagenda ntabwo bivuze ko igihe igikorwa nyirizina cyo kurasanya kwigendera byatumye apfa kirekire atari aho
ari naho muri dosiye ya kwa perezida baje kwa cyamanza ushije cyabo tashoboye kugaragaza ko kirikiri yari ahari tubabwiye ku kigo ko kirikiri yari ahari ushije cyabo basobanuye ko kirikiri ngo hagiye yabanje kujya kureba maferingi ntabwo ari byo ahubwo biri ukuri nyakubahwa perezida urukiko ruzarebe inyandiko mvugo y'umukobwa wakoraga mu kabari ahantu kirikiri yagiye kugura inage ibyo umukobwa avuga nyakubahwa perezida bitandukanye n'ibyo umushinjacyaha urimo kubwira urukiko kuko mu nyandiko mvugo y'uwo mukobwa asobanura ko kirikiri yabanje iwe bitandukanye n'ibyo umushinjacyaha buvuga ko yabanje gusura amaferinga akabona kujya ku mpamvu tugaragaza icyo kintu cy'ingenzi ni iyi mu nyandiko mvugo ya Mukanekezi Josiane asobanura ko nyuma yo kumuha iyo inage ariko yahamagaye mafene kugira ngo ajye kumwereka inzu kumwishyuza amafaranga izo nyine yakodesha ibyo ntibishidikanywa ni ukuvuga ngo papasi yo kuhagera muri kiriya gihe yari yo nyakubahwa perezida baje kwa bacamanza urukiko nirusuzuma ko turi mu rubanza mu mizi ku cyaha gikomeye nk'iki uko dosiye iteye hari sinariyo itarigeze ishidikanywa cyangwa ivuguruzwa yuko twunganira kuri iyo tariki yageze ibi byavuzwe no mu iperereza bivugwa no mu rukiko ku ifunga n'ifungurwa ko yagiye gusura umwana ikibumbe yagaruka agafata moto iwe umwana arabisobanura ku muntu we akajya kwishyuza ayo mafaranga y'inzu akanahava kubera ko yari afite gahunda n'umushumba w'ihene zo gufata amahene ihene yagombaga kugurisha ibi tuvugagaza bishyikiye ku rukiko n'ubitwemerera n'uwari uhari hari naho umushinjacyaha avuga rutino twakoze iperereza tuza no kugera kuri sehene tuza gusanga ahubwo kwa sehene yaratubwiye ko yarahageze mu masaha kuba perezida umushinjacyaha na none bwagaragaje ko abari kumwe na nyakwigendera basobanura uko byagenze bavuga ko nyakwigendera yabanje gukubita umwana yamara gukubita umwana kirikiri akaza nk'utabaye yamuhamagara amubaze ngo yamugere imbere akikubita hasi kirikiri agafata imbunda akamubaza ntabwo ari byo kubera ibintu bibiri by'ingenzi kugira ngo tugere ku kintu iperereza rigaragaza ko ibyo bikorwa byabaye mu isanzu wenda ni isanzu rero mu kinyarwanda ariko urukiko rurabyumva bivuze urusisiro bivuze ahantu hari abantu benshi hakorerwa ndetse ibikorwa hacururizwa n'ibindi byinshi ibyo wabifata gutyo wabiterura mu nyandiko mvugo y'uwatanze ikirego ise wa nyakwigendera ibyo avuga asobanura ko abana bavuye gukina bagiye muri botike bakagura icyo kunywa bamara kukibona agasobanura n'amasaha yariyo bamara kukibona basohoka kirikiri agahita aza akamurasa ndetse ushinzwe iperereza umushinjacyaha hari n'abaje baravuga ati se ntawe watabaye wahageze mbere uwo nari iki cyatumye maze urukirikiri arasa uriya mwana mu nyandiko mvugo ye yashyizemo sinariyo ubundi yanagaragaye no mu rubanza rumeze ariko rushimishijwe n'uko ubushinjacyaha butayigarutseho ngo yamurashe kuko yamwitiranyije n'uwamutereye umwana inda iyo sinariyo yaratanze ariko biracyari mu nyandiko mvugo uwatanze ikirego aranasobanura aravuga ati amaze no kumurasa yaranahagaze aravuga ngo nibeshye si wowe ariko nyakubahwa perezida bajya kubacamanza
twazanye umutangabuhamya wari ku izamu wari ku kazi aricyo gikorwa cyabiri asobanura nkuko yatubwiye ko umwana nyakwigendera araswa yarahari akanasobanura ko umuntu yabonye wenda araza kubwira urukiko ndetse n'umushinjacyaha n'abandi bose bari bukeneye kubaza uwo ni indi wayobora uwo ni uwitwa Theogene ko yakoraga akazi k'izamu ahantu ayo masaha yarahari yakoraga akazi k'izamu k'izamu yarindaga kuri iyo santire hari ibikorwa yari imicungira n'umutekano abo bantu babeye icyo cyaha ari naho twibaza intege zikomeye ku cyaha nk'iki urwego ruhagarariye abanyarwanda twese ruhagarariye abanyarwanda twese muri abo banyarwanda n'uri imbere y'urukiko rw'umunyarwanda urwego rutashoboye kugaragaza inkomyi zatumye hatagira abandi bantu bamenye iyo mikorere ubu hakaba hari inyandiko kuko z'utara bihagaze ko adasobanura ati kanaka ni kanaka narabibonye twaravuganye asa gutya pe yari twe tukabona inyandiko mvugo ubwazo cyangwa se zitaganisha kugaragaza ukuri kw'igikorwa cyabaye turabikura mu nyandiko mvugo y'umutangabuhamya ubushinjacyaha uvuga ko yari ari kumwe na nyakwigendera nawe nta presisa not precise navuga ati kanaka naramwiboneye arasa ubushinjacyaha nanone nyakubahwa perezida bwagaragaje nyuma yo gukora iperereza bwaje gusanga mu nzu ya kirikiri harimo amasasu umunani ukavuga uti kuba harimo amasasu umunani ndetse tugakora na fada note iperereza rizamutse tukajya kubaza abahanga ngo basuzumura nabone ko ayo masasu yabonetse ahura neza cyangwa bishoboka ko yaraswa n'imbunda nyakubahwa perezida mu nyandiko mvugo y'uwo muhanda irimo muri sisiteme yavuze ibintu bibiri by'ingenzi ari naho tubona ko ibyo yavuze nyakubahwa perezida bitaganisha mu mikorere y'icyaha ngo turaza kugera ku by'amategeko ateganya bahita bisobanura yaravuze ngo birashoboka ko aya masasu ashobora kuraswa n'izindi mbunda zo mu bwoko ni PMTC ni ariko birimo muri sisiteme ubu turifuza ko ikintu bazasuzuma iyo input yatanze mu gihe yasabwaga kugaragaza similarities ubusa no guhura n'ibitoki byafashwe umunani n'imbunda nyirizina yaje ariko icyo yavuze ni kwa perezida bamaze kumwereka amasasu umunani anasobanura n'ubwoko bwayo bamwereka n'ikindi gitoki kimwe bakuye aho hantu aravuga ati birashoboka kuko byaraswa n'indi mbunda yo mu bwoko na muri uyu musirikare ariko ndasoma ibyo yagiye agaragaza bivuze iki mu mategeko bivuze ko nawe inyandiko mvugo ye ntabwo ari precise ntabwo avuga ko ariya masasu ari imbunda yari itunzwe na kirekire turaza no kubigaragaza twigiye imbere aho ubushinjacyaha bugaragaza ko muri odinesi bagaragaje ko kirekire atasubije ubwo tukira urukiko ruzabone ibyo twabonye biri muri dosiye nta n'ubwo iraporo ikomoka ivuga ko iyo mbunda babonye ariyo kirekire yari imanitse igihe kirekire avuga ati mu mwaka runaka njyewe nashubije imbunda n'abandi bose kuva icyo gihe harimo n'inyandiko mvugo z'abantu bamwe sikotizi nyakubahwa perezida wa repubulika y'ubucamanza nta n'umwe ugaragaza ko kirekire yari afite umwanya arenze umwe
tukibaza tutese iki kimenyetso kitavuga uwakoze icyaha kandi mu itegeko icyaha n'uwagikoreye wagikoze ubwe iyo bitari uko undabikitse cyangwa se akagufatanya cyane ariko muri ibi byaha bibiri byo kwa perezida kiri kirarebwe niba rebwe ibimenyetso byagashingiye kuki ariko tubibona twifuza ko icyo tuzasuzuma mu rwego rw'amategeko twumva ko ibimenyetso byashingira ku ruhare rutaziguye rwe kugeza ubu bihari birasigaye kuko bitavuga ko iyo mbunda yaje kuboneka kuko ntarayigeraho ari ikiri kiri wari gutunze kugeza ubu kodosi iteye nta kimenyetso gihari kivuga ko imbunda yaje kugaragara nyuma y'igihe ari ikiri kiri wari gutunze iyo atari uko bimeze icyo kimenyetso ubwacyo kumva amazi ashinjabyaha kitashingirwaho mu mahame y'amazi ashinjabyaha ubundi hari ihame rivuga ngo urukiko ibimenyetso urukiko rw'ubutabera ku rukiko igushingiraho urukiko rw'ubutabera iyo utabihaye urukiko ni nko kurusaba kandi bigushijwe mu mategeko nko kumusaba ngo twebwe twabonye ibijya gusa ariko turashaka ko mutwebwe urukiko rutwemereza ko kuko ari byo bisa ariko amategeko ibyo ngibyo byo mu ngingo ya kane n'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano birabibuza birabibuza nyakubahwa perezida umushinjacyaha nawe bwagaragaje ikimenyetso cy'uko uyu mbunda yaje kuboneka ndetse tumaze kuboneka ubushinjacyaha bukora na fara imvesitigashoni nubwo ushaka kugera ku kuri ariko tujye urukiko ko batakugezeho kirikiri nyakuba perezida arafunze ntabwo bigeze bamubaza cyangwa se muri foresi ya baratu bigaragaze ko iyo mbunda kirikiri igeze ayifata cyangwa se ngo n'abahanga banasobanure neza ko iyo mbunda icyo gihe imaze igihe runaka idatunzwe n'umuntu kuko ni icyuma ngo ntazi neza imbunda ariko njya nyibona ugitaye hanze cyane umugezi ugifite wagikoresha gifite sitatasi cyagombye kuba kiri foresi laboratori ntisobanuye iti nibura biragaragara ko iyi mbunda yari imaze igihe kina runaka kugira ngo tubihuze ko itegeko riravuga ngo urebye yari imaze urukiko rw'ikirenga rwaciye ruvuga ko ubushinjacyaha bufite inshingano zo gushaka ibimenyetso ni nako n'amategeko bivuga niba muri foresi laboratori barasabwe kureba ko imbunda iraswa n'amazi na biriya bitoki ubwandu bya kimenyetso gihamya ko kirikira ari waba utuzi iriya mbunda perezida nanjye ngo bacamanza nyabutumwe n'ubutumwe no kugaragaza ko ibyo ubushinjacyaha buvuga hashingiwe muri foresi laboratori raporo yayo bivuga ko iyo mbunda yaje kuboneka n'aho yabonetse ari yo kintu kiba yaratunze ikindi muri porosedire penali itegeko rivuga ko ibimenyetso byafashwe ahabereye mu cyaha bibasize birafatirwa n'aho babibonye niho bwita kabisimba iki kimenyetso cyaje kuza ku itariki tutazi ko no muri indakimenti ntibavuga ko imbunda yabonetse igihe kiriki itarabonye mu rugo kwa kirikiri yabonywe mu birometero ubushinjacyaha budashobora gusobanura umuturanyi ikigaragaza icyemeza nta shiti ko iyo mbunda yari itunzwe na kirikiri muri buri rubanza ni iki ubushinjacyaha bakomeye buti
ariko barabije umwana umwana aratubwira ati data yarafite imbunda yaje kumusura ku ishuri ndamubona uyu munyandiko uvuguye ariko umwana ibyo avuga ntabwo ari byo bagira ngo twebe ku rukiko turaza gushyira muri sisitemu tuba tarabishyiramo ko ibyo umwana avuga atari byo umwana avuga ko umwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani ariyo yabonye imbunda amushuguje uyu munyandiko uvuguye ariko ujya kuba perezida hari ikimenyetso kidashidikanywa icyo gihe uwo mwaka n'icyo gihe avuga yari ari hanze y'igihugu n'u rwanda turaza gushyiramo ikimenyetso cya un aho yari ari mu ishami ukibaza se niba nuko bimeze ko atari ahari uyu mwana ibyo avuga yafatwa nk'ukuri mu rwego rw'amategeko maze ashyira byaho kandi uwo avuga ko igihe runaka yiboneye igihe runaka yiboneye uwo muntu avuga atarangiye turaza gushyikiriza urukiko ndetse no muri sisitemu turaza kubishyiramo bivuze ko igihe uwo mwana avuga nyakubahwa perezida ko ise yari afite iyo mbunda muri icyo gihe atari ahari bivuga ko ibyo umwana avuga ubwabyo bidahagije bitaba ikimenyetso mu mazi ashinzwe kubera n'izindi mu magambo nyakubahwa perezida hari inyandiko mvugo kugira ngo tugire ibyo tuvuga twere ku rukiko uzarebe inyandiko mvugo y'umudaso umudaso ni uwitwa rugirinka rugati gasipari uyu niwe wari ushinzwe abadaso muri kariya gace nyakubahwa perezida si isoma ariko nagira ngo nereke ibintu by'ingenzi byagiye bigaragara biva mu iperereza bidahura n'ukuri kw'ibintu ucyakurikiranwa n'utwunganira yarabajijwe n'umugenzacyaha amusobanurira uko yakiriye ikirego ubwa mbere yarakubwiye ngo kuri ziriya tariki mu masaha ya saa tatu n'iminota cumi n'ibiri saa tatu z'ijoro n'iminota cumi n'ibiri yakiriye bamuhamagara amubwira ko cy'inteko barasiye umuntu ariko warashe ataramenyekana uwo muhaga amakuru arambwira ati ariko uretse ndaje nkurikirane ndaza kukubwira nyuma y'igihe nyakubahwa perezida yaje kongera guhamagara uyu mudaso arambwira ati twamenye ko ari uwitwa Godfrey Mudaheranwa Majoro abo bana bamusagariye bashatse kumukorera urugomo ibi biravugwa n'umwana uri kuri sima bashatse kumukorera urugomo birangije bituma arasa umwe muri bo hanyuma arapfa iyi mvugo nyakubahwa perezida turabona igaragaza iki iragaragaza ko tubibona wenda apurisiyesheni y'urukiko ruzagira icyo rutangaho mu gihe ruzaba rufata umwanzuro runanandika amatorero niba harabaye indayiregiti kontakiti kuko hari umuntu ubivuze harabaye uburyo bwo kugera nk'ubwo bugaragara ese ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri gahunda ya buri muntu mu rugo rero akabaye ku buryo santire yose ugura n'undi muntu uwo ari we wese ariko ibi tuvuga urukiko rwose rero kubona ko bitanahagije kuko biremewe urukiko rwazanikora iperereza rwa ibiro santire turabisabye kuko impamvu tuvuga ibi ntabwo umuntu wavuga ko saa kumi n'ebyiri n'igice mu rwanda umutekano ufite umuntu yihereranya abantu agakora ibikorwa bingana gutyo nta yindi sapoti nta wundi ubigaragaje nta wundi ubivuga bikavugwa hagati y'abantu umuntu abidashoboye
ni musenye kwa perezida ubwo ni nyandiko mvugo mu nyandiko mvugo ye kandi yarongiye agaragaza ngo bambaje batese ubona byahatewe n'iki icyambere agaragaza ko amakuru yakiriye yavugaga ko habaye gukorerwa ubuntu icya kabiri aravuga ngo nuko twaje no gusanga moto muri ako gace n'umushinjacyaha ariko ikidashidikanywaho nuko iyo biza kuba ari umugambi cyangwa ari ikindi kintu babikoze nta n'inkomyi yari kumubuza kujya kwatsa moto kuko muri iryo siyo muzasanga bavuga ngo uwo muntu amaze kurasa yarigendeye n'amaguru baramureka aragenda icyatuma agatatsa moto wayikuraho yayisize niba yarizima ni iki gushinga cyane mu mashuri iyo twavuga tuti rero niba udashobora kugaragaza igihe sinari nihari yo kuvuga ko moto yapfuye kugeza ubu nta kigaragaza ko iyo moto itapfuye usibye kubivuga mu mwaka nta n'ikigaragaza ko iyo moto yari nzima ngo ni muri iperereza rigaragaze ko inkomyi yabaye kirekire kutayikomeza kuyigendaho yatinye wenda abantu bamufate cyangwa izindi bariyeri cyangwa izindi zitizi zari bavuye bagafata moto akajya iyo yajyaga ndetse anagaruka imvura yaguye kuko muri iyo nyandiko yo kwa perezida hari aho muzasanga avuga ati twebwe tumaze kwasesinga dusanga ahantu yatubwiye bitari kumufata amasaha arenze abiri atari ko twaje kubona ko yatugezeho nyuma y'amasaha atatu none se niba bemera ko imvura yagwaga bakaba badasobanura igihe imvura yamaze ubukererwe bw'isaha imwe bukuraho ibyo avuga ni ibintu n'abantu nabwo perezida ko tuba tubwira urukiko ariko tuba tubwira abantu ushobora gupima ufatika nyakubahwa perezida rero tutizigiye umuganda tuvuga twagerageje gusobanura ibimenyetso birimo ubutatu ubushinjacyaha bugaragaje ari nabwo busaba ko urukiko rwazabona ko kuko uwo twunganira yakoze ibi byaha kuko rumaze kubibona ko yakoze ibi byaha bikiriza ko aribwo ushinjacyaha muri ibikorwa by'umusaruro amategeko twavuze nyakubahwa perezida twifuza ko yasuzuma kugira ngo tuyahuze n'ibisobanuro tumaze gutanga icya mbere ni uko mu ngingo ya gatatu y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano risobanura icyaha cyacyo risobanura icyaha ingingo ya kane nyakubahwa perezida y'iryo tegeko igira ibyo ivuga iby'umucamanza yubahiriza ntabwo ushaka gusobanura ingingo kuko turabwira urukiko ruzi amategeko ko mu mahame y'amategeko yacu bavuga ko urukiko umucamanza urukiko rwo rukora interpretation ku itegeko iyo ni purisipo zacu n'amategeko yacu amategeko yacu kandi nyakubahwa ushinzwe ku itegeko rikuru ryita yandi niho usanga uburenganzira ahegerezwa nk'umuntu umuntu ntashobora gufungwa nta cyaha umuntu ashobora gukurikirana nta mategeko ateganya icyaha niko twahisemo niko amategeko yacu ateye bikurwaho nubwo hari ibigaragaza ko koko uwo muntu yakoze ku cyaha wareba nyakubahwa perezida ufite mu ngingo ya cumi n'itegeko ubushinjacyaha buvuga ko kirekire yishe ingingo ijana na karindwi kugeza mu by'amategeko ahana ateganya ibyaha n'ibihano nyakubahwa perezida yagiye avuga ngo umuntu wese wabikoze ku bushake akica iyo abihamijwe n'urukiko arabihana arabihana turebye ikirego cy'ubushinjacyaha twashatse kubona iyo elema y'ubushake ubushinjacyaha bugaragaza turayibona kuko iyo atari uko bimeze turaza no kubivuga mu myanzuro wenda muri disikaritations n'andi mategeko twifuza ko yazana ariko ubushinjacyaha ntabwo bugaragaza umugambi w'icyaha kuri minimum matters
cyane ko nabo unavuga kuti kugira ngo agere aho kurasa nuko hari igikorwa uwo muntu wari yakoze cyo gukubita undakaza bivuze iki bivuze ko mu by'ukuri ubushinjacyaha budashobora kugaragaza umugambi kiri kiri yagize ubwe mu kuraso yabo icya nyuma nyiramusoreze w'inyakubahwa perezida kuri iri ngiro isobanura kuba perezida urubanza rwakomeye urubanza twifuza ko dushimira umwanya baduhaye kugira ngo twereke urukiko tubagira vuba kugira ngo twubahirize icyemezo cy'urukiko ariko twifuzaga ko tutazagira ingingi niba guhari urukiko rutatwumviseho dushingiye ku mategeko ateganya nyakubahwa perezida cyane cyane ahari ibyaha aba ari cyo tunasorezaho wenda urukiko rutwemerera tubasaba kugira icyo tuvuga abatangabuhamya bacu baje imbere y'urukiko ni uko bidashoboka ko igihe cyose nta cyagaragaye nta cyabonetse haba muri bya bimenyetso bitatu bya gusoma cy'imvurufinga kiri mu gikorwa ingingo ya gatatu ntabwo yaba yishwe turabashimira urukiko rero rumaze kumva umuryango ndetse n'umudahirano w'abiregura ndetse n'umwunganira hari ibibazo bakwiye gusubiza kugira ngo urukiko rubashe kugira umucyo turahera ku buhamya bwa Mugisha Patrick wari kumwe na nyakwigendera umusaza mwarabibonye muri sisiteme Mugisha Patrick asobanura kuko nyakwigendera asaba mu gashayidi warashwe na kirikiri ndetse akerekana n'imyenda yari yambaye ndetse akerekana ko yari asanzwe amuzi neza ibyo bikemezwa kandi na byemezwa na niyo mukiza fisi ibyo nawe niko bibona cyane cyane ko bari kumwe n'agashayidi ubwo basangiraga inzoga muri iriya santa muri cyo mu mvuga we gusubiza nyakubahwa perezida w'urukiko nawe kandi tubasomere inyandiko mbere yuko umugira icyo mvuga kugira ngo byavuze tubasomere inyandiko zawe yaba byiza kugira ngo n'abari muri iki cyumba cy'iburanisha bayibumbe yego umushinjacyaha nyakubahwa perezida kugira ngo byorohere dufite ubuzima ni ayitanga kugira ngo turebe niba nasoma ko hari umuntu ufite ubuzima wasoma kugira ngo n'abandi bafite ikigo cy'iburanisha bakunze nyakubahwa perezida wenda mbere y'uko njya gusoma kuri ibyo bimenyetso ndagira ngo mbanze muri iyo repurike ntube yakora iyo metere ndetse n'uregwa bari bamaze kuvuga icya mbere nyakubahwa perezida ashingiye ku bintu mbese ntabwo serivisi z'ukuntu bavuga babaye nk'abajya hejuru mu bimenyetso kandi ikintu turimo abantu bajya kuba perezida turi kubura no ku bintu by'ubwicanyi ibyaha abashinjabyaha bishingira ku bimenyetso bifatika bigashingira kuba nta byaha bihari bikorwa iyo bimeze ko bagiye bagera mu bandi aho n'ibintu byahereye hejuru ari byo niyo mumenye kuba perezida no kugira ngo tugaragaze tuve muri ibyo byo kujya hejuru y'ibyo bimenyetso ahubwo tujye mu bimenyetso nyirizina icyaha cyo kurasa cyakozwe gite cyakozwe ryari ni bande babibonye ari byo twibandaho noneho tuze kugaruka tugaruke ku bijyanye n'imbunda nayo yaje kwataka uwunganira kuregwa tunze kubona wari usubiza n'ikibazo cyaba gifuguye na n'uregwa ari we mejya Godfrey Mudaheranwa nk'uko nari maze kubimenya kuba perezida icyaha gikorwa hari abantu batangiriyeho mvuga yuko hari uwitwa Niyomukiza Fisi uwo ni umwe hakaba n'uwitwa Mugisha Patrick mwari n'umusabye nyakubahwa perezida nanjye urenze ko ruza kubisaba kuri ibyo bivugaho izi nyandiko uko arebye nyakubahwa perezida
zivuga neza neza nk'abantu bari bahari babibonye bari kumwe na nyakwigendera ndetse uwarashe abemerera kodifuro idahanwa akaza habasanga ntangire ngize n'uko mbaye minisita ndahera nyakubahwa perezida ku kibazo yari abajijwe cya kabiri nsobanurira amagambo arambuye uburyo wabonye Gashayire Sam yarashwe asobanura ko ari itariki ebyiri bari cy'inteko cyangwa kimwe byose itariki ebyiri z'ukwa kabiri 2022 njyewe na Gashayire Sam nyakwigendera n'undi mwana witwa Fils twavuye mu mudugudu wa Gisaka tujya kunywa inzoga mu mudugudu wa Cy'inteko mu kabari ka Nigaba twageze muri ako kabari saa kumi n'ebyiri na saa kumi z'umugoroba dutangira kunywa inzoga nyuma nyakwigendera Sam yasohotse hanze yirukana abana babyiniraga imbere y'ako kabare baragenda hashize umwanya baragaruka yongera gusohoka hanze kubirukana barabyara nibwo yakubise umwe muri bo ubisa nibwo yagiye arira ahura na Meja Godfrey alias Kirikiri ari imbere y'ako kabari ahita amubwira ngo ajye kumwereka abamukubise ngeze aho aho twari duhagaze hanze nibwo yabajije nyakwigendera ariwe Sam ngo ajye amusanga amusobanurire impamvu yakubise uwo mwana umwana wa Nyagwe nibwo nyakwigendera Gashayire Sam yagiye yitaba Meja Kirikiri Godfrey ariko nyakwigendera Sam yari yasinze agenda adandabirana nibwo Meja Godfrey mudaheranwa alias Kirikiri yahise akurayo imbunda ya pisto ahita akukinga arasa Gashayire Sam ahita yikubita hasi amaze kwikubita hasi nahise ntabaza cyane ngo ubutabare Meja Godfrey mudaheranwa alias Kirikiri arashe Gashayire Sam wenda ndibaza aho ngaho kandi ndakuye hepfo ku kibazo nanone bamubajije ndibe nibanda ibintu byose kugira ngo bikuganye leta kugira ngo tubone umwanya baramubajije bati ikibazo cya gatanu ni icyo kimenyetso ushingiraho kwemeza ko ari Meja Godfrey mudaheranwa alias Kirikiri ariwe warashe Gashayire Sam umwana yarashubije ati Patrick ikimenyetso shingiraho mvuga ko Meja Godfrey alias Kirikiri ko ari we warashe Gashayire Sam ni uko amurasa nari mpari kandi Meja Kirikiri nsanzwe munsi ikindi ni uko Meja Kirikiri yari yambaye imyenda ikoti y'igitare n'ingofero y'igitare ipantaro yari ikoboyi kandi imbunda yakoresheje yari pisto y'igitare amaze kumurasa ntiyigeze yiruka ahubwo yagiye gake aca mu kayira gato agenda bisanzwe kugeza igihe yarengeye nyakubahwa perezida ibyo harimo elementi eshatu icya mbere yari ahari abibona abona uko yari yambaye abona n'imbunda yarashe bigahora yuko iriya mbunda yo kwa perezida nk'uko dusaba kugira ngo baturebe iyo mbunda bamwe n'uko bwaje ari ku buso 991 f iyo mbunda bigira ko n'imbunda y'umweru nta n'ubwo bivuga yo kwa perezida muri gusa birongera bikavuga na mugenzi we niyo mushyize fisi nk'uko bimeze niko nabisobanura ndabona ibyo bivuga byose
nawe kuri paji ya kabiri y'inyandiko ya niyo mukiza fisi ikibazo cya mbere bari bamubajije batubwira uko gahunda yawe yo ku itariki ebyiri ukwezi kwa kabiri 2020 arahinduka ukuntu bagiye nk'uko nari maze kubivuga none yagera ahantu akavuga ati Samu asohoka basivuze kuko n'ubundi bisa nk'ibya mbere bari gusoma Samu asohoka yirukana utwo twana kamwe abakubita urushyi ako kana kasanze kirikiri mu muhanda kamubwira ko Samu abakubise kirikiri yahise aburana ahamagara Samu ati ngwino hano ushaka agiye kumugera iruhande yaranyereye agenda kwikubita kuri kirikiri aramukwepa ahita yigira ubundi kirikiri kirikiri aramukwepa ahita yigira inyuma aramurasa maze tubona Samu bamurashe twahise twirukanka nyuma y'uko perezida akavuga uburyo ibyo byabaye ko yabibonye wenda nyakubahwa perezida abona abari bahari bari kumwe na nyakwigendera ibyo ngibyo akaba ari byo metero umwana we bavuga ati ese ko ari abo ngabo bavuga nubwo tugeze n'abavugaho ko yavuke kandi afite impamvu hari undi muntu utari kumwe n'abo ngabo wabibuze wenda twari umuntu yakugira dute cyangwa se yakugira autokuru zo kuri abo bantu bari bari kumwe na nyakwigendera wenda ko bashobora kugira santima amarangamutima kugira ngo babe barengera umwana bari bari kumwe na metero akajya avuga ati se nta wundi muntu wenda waba wundi wari warabibonye nyakubahwa perezida arahari utari kumwe na nyakwigendera utari kumwe na patrick cyangwa we kumwe na n'uriya fisi nyakubahwa perezida nk'uko twabisobanuriye imbere tutangira kuvuga amasasa avugiye koko abantu bari barakangarana bakamenya n'ibiko bibaye hari inyandiko y'uwitwa Harerimana Jean Paul twavuze wasohotse akajya kureba uko bimeze uyu nawe yarabajijwe nawe nyakubahwa perezida agahuza ibyo tumaze kuvuga ku byo bazari bajijwe umuntu akabisa ni wifunzwe na mayiga wodi fure mudaheranwa muri umutambi w'umwamya ariko mbere yo kugira icyo uvuga itegeko rivuga ko ugomba kwandika arahira ukazamura ukuboko kwawe kw'iburyo ukazamura tugiye kuvuga amazina yawe ndebe akaba uri sani ndahereye kuvugisha ukuri ndahereye kuvugisha ukuri n'indamuka mbeshye indamuka mbeshye nzabihanirwa n'amategeko nzabihanirwa n'amategeko ikibazo cya mbere mbega ubundi furemu ndaheranwa n'amuzi ndamuzi muziranye mute mudatabuje umukorera iki muragira amatungo bwoko ki ihene itariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka yaba yarageze ruguru rw'ihene ari byo yaje nzo kuzireba kuri iyo tariki yari ahageze muhageze yaje ari ku cyumweru nta nyubako ari itariki z'ingano ntabwo nyibuka itariki uyu mwaka ari ku cyumweru hari mu masaha ya ryari icyo gihe hari masaha ya saa kuva saa cyenda kumanura mbese kugeza saa saba aho ngaho uratekereza ko ari hagati ya saa saba na saa cyenda hari inyandiko wakoreshejwe itariki ya kane ukwezi kwa kabiri uyu mwaka urayibuka
ndi ukabasirikare nibo baje nka saa moya n'igice nimugoroba ibyo babwiye urabyibuka ibyo nababwiye bambazaga igihe yahagereye wababwiye ko yahageze saa tanu z'amanywa ataha nyuma saa sita z'amanywa nicyo gihe nuko kubabwira gutyo nuko njye nari nzi ko baje kumfata kubera amatungo yari yanabuze niyo yambufi na muzehe yaje aje kumbaza mbona abasirikare baje muri icyo gihe basobanura gutyo ubwo iyo urukiko ko yageze hagati ya saa saba na saa cyenda umva ayo masaha yakurengera umva ayo masaha yakurengera kutayo kwa wabuye kari ngeye cyangwa yari cyangwa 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 aricyo mwifuza kubaza umusaza wo hamwe kugira ngo mwize n'abandi ubushinjacyaha aricyo mwifuza kubaza umusaza wo hamwe mwifuza gusa turi gukomanga kugira ngo abe imenya ngo bifure hari icyo mwifuza kubaza umusaza wo hamwe wabaza ari imiti kuko namubaza nuko na musaza nari kuko namubaza ko aya masaha avuga ageze ntabwo ariko ameze nagize saa iyo nugeze saa moya ntabwo dukeneye andi masaha tubwira ku buryo batubwiye kare niba hari ikibazo wifuza ko abazwa wakivuga tukakimubaza ikijyanye n'amasaha yarangije ayo ayibuka nta kenyo mu ntoki umusirimushe akurikirana ibibazo twifuza kuri kigo tumariza akabazo kamwe bashobora gukurikira ko yari amusezeye ntabwo yacyumvise yari amusezeye amutandukanye aya nawe ugeze amusezeye ariko nahise nkomeza kujyana amatungo warahamusize se namusize aho ngaho buri gihe nabyo nahise njyana amatungo wabyumvise ikindi kibazo azi iwawe yazanye na aza mu kiraro yazanye na aza yaje kuri moto ariko nta wundi muntu mu kiraro yazanye na moto yari amutegereje bajyana cyangwa yaramugejeje ni umumotari wamuzanye we ahita akomeza umumotari bahamaze igihe kingana iki uwo mumotari ntabwo yahageze ngewe kuko natundanye na gato kiri n'umumotari bazanye bahage bahamaze kingana iki umwanya uramutse nawe umumotari yahise akomeza yarahamusize yamusize aho ngaho usubire n'ibyo nakubaje ushobora kubitanga ubajije ni aza mu kiraro yazanye nawe niwe wenyine nanjye yazanye imodoka yazanye na moto yazanye na moto ihamugejeje byagenze ihamugejeje uwo muntu yamaze kuva kuri moto asanga ku kiraro umumotari nawe ahita akomeza hanyuma kugira ngo ahave ntabwo nzi waje kumutwara yuko nahise njyana amatungo amaze kuyareba yasuzuma ntabwo uzi ko yahavuye duhamagariwe ntirengana imyasi ukaba uri sama
Ubu ni ku munani cyangwa zirindwi. Ibyo kuvuga bituma umuntu atabona ibigaragara.
ikimenyetso kimeze nka gute iminsi kigaragaza ko muri icyo gihe inyandiko yakoreshejwe ugahato kandi warafunze utuzi ko mu kigo cya garagara gashinzwe abasivili ni icya kabarore kabarore aho ikigo cy'igisirikare gihari ruguru ya polisi ni icya kabarore ntabwo ari icya garagara kabarore aho ikigo cy'igisirikare cyari se ko ari gitoya kiruguru ya polisi ahantu hari amazu ameze nk'amashuri harimo abasirikare ahantu hahoze akarere batari bakimuka naho nari ifunze nyiri ikigaragaza ko wari ufunze ni iki kumva afite inyandiko naciwe no kwa muganga kuko n'ahantu yumvaga mbabara izo ndumva nazina akabarore ntabwo nazitwaje ari cyo mwifuza kubaza mutangabuhamya nyakubahwa perezida nawe ku mucamanza nubwo ujya avuga ntarenze ibyo avuga ni nko kuri ahubwo isaha yamanye nizo twabashikirije kuko zigenda muri saa yarangira saa mbiri n'igice aho ngaho kuba nijoro ntabwo twari tugamutoya ku masaha yose twari tugerageje aho ngaho nuza kugaruka ku masaha atangabuhamya avuga ko ntabwo wari uyagarutseho uravuga ibintu uko babizi ntawe rwose yawe rero ukeneye kubanya bw'abantu nimba rero nta yego mwe kuko perezida nabashimira ngira ngo urukiko rwarize kazungu ko rubaye ku itariki ebyiri nk'umumotari usanzwe utwara abantu yabona abantu babyemeza ko kwishyura atari ahari ku buryo yari ahandi hantu ibyo kumeza ko nawe warafunzwe se icyemeza ko nireba atari cyo warafunze utabonetse ku isi utabakoreraga ntabwo nababonye cyose ntacyo urakumva nari ifunzwe ntabwo natabonye ngo ngo ikibyemeza ni igikumva muri funzwe mu buhare nyine nawe ku gutunze kigaragaza ko gishinzwe abatunze neza yego mu gushyira cyane murakoze ngo kwa perezida ucamaze kugira ngo umutubarize umwihariko nyasi nibura abamufunze ni bande ndetse urupapuro cy'abamufunze n'icyamufunze ashobora gukerekana ku rukiko ibyavuga ko ntabyo afite igihe gisubizo baduhaye igihe twakubazaga ntabyo ko ni kwa perezida ariko yavuga nibura yafunzwe nande muri abo bantu bose bamaze iminsi irindwi kugira ngo natwe tujye gukora ibitaro tumenye bwafunzwe kuko tuzabona aho duhera atari ibyo ngibyo bizazagaragara yuko tujya kugabeshya nibura ngo nibwo tuzahere guto abafunzwe nande kubera ko amazina abasirikare ntayazi gusa icyo niba hari n'umusirikare w'umuayiwo w'inyenyeri ebyiri icyo wamenye ko ari ayiwo n'umenya amazina kandi ndetse kugira amazina hano ku myenda y'abagabo ariko akwishyura twishyura ahubwo nambaye sivili nubwo bavugaga agafande hayo uwo yambaye sivili ntabwo aba yagambaye na nifu umunsi uri wese akaba ari amazina ngo nyaburi wafunguwe nande muntu nabwo niba n'undi mu majoro wari uyoboye icyo kigo bari bafatanyije kuko ni wowe amazina ye ukumva nk'umwaga nk'umufungwa ntabwo nayitayeho ariko n'umusore wawe udayazi niyo nyina wakwereka ni ikibazo dushobora kubaza kigendanye n'inyandiko yawe wabuze kutayemera kubera ko bari kubafunze ariko hari icyo tubwiye ko wageze kuri majoro bakiriki saa tatu ariko yaguhamagaye si ko tubwiye oya urumva aho navuze ibyo uvuze hano babyanditse ndakubaza nshingiye kuri tubwiye tubwiye ko wamugezeho saa tatu ariko yaguhamagaye ukamusanga rimwe mu urumva hari ukumpamagara hakaba no kumugeraho wamugeze wasangayo nko mu masaha atatu ariko nubwo wamagara ashobora kuba ari nka saa tatu gusa bitandukanye ibyo nari mubaje ubundi iyo bakumaze hano mu kigo ndabizi cyangwa simbizi si ibyo
imam narikubajije nuko amasaha arimo uvuga ubumana mukiro arahura nayo yavuze bakubaza nkibaza impamvu amasaha ahura ayivugura avuga ko mugeze wo saa tatu z'ijoro hagati ya saa tatu na saa yine akaba ari nayo masaha mu gihugu tubwiye none kandi akaba ari nayo masaha ari mu nyandiko yababajwe icyo ki ndetse ayo masaha ahura nayo uyu munsi ibindi birimo yuko wamukwiye ko aba arore utagiye kumuvuga agakana nyamara amasaha utubwira akaba ahura n'ayo mu nyandiko yawe ukurikije ikibazo cyose neza wacyumvise ikibazo neza mbere yo gusubiza amasaha utubwira ko wagereye kuri majoro kirekire uvuze none arahura n'ayo asubije igihe bakubazaga ariko inyandiko wabajwe icyo gihe ukabihakana nizeye impamvu nivuga rero guhura n'ibiri mu nyandiko ukemera ariko ibyinshi bimwe ukaba ubihakana icyo uhakana ni uko icyo utemera ni uko wamukwiye ko aba arore ikinyuranye ari kiri mu nyandiko ni uko wamukwiye ko ariko amasaha akaba ahura kubera ko byari nijoro kandi isaha akaba ari ubwo wari uguporopoza ntabwo ngiye kuva mu gihe ntabwo yari iyi niyo mpamvu mvuga hagati ya saa mbiri na saa tatu gutyo ubu akaba arore abahamagara barore he narindi kabarore ubu akaba ari urujya rw'imbogo bitwara ikinyabiki atari ni nk'isaha n'iminota makumyabiri ugereranyije kuva aho wamukuye mugeze ibyo byatwaye ikinyabiki wamugejeho igihe cye kubera ko waje umuntu kugama kandi se umuntu akaba atarazi imbaraga wenda ngo zageze ariko ushobora kuba wenda ari nka saa tanu cyangwa saa sita aho ngaho umugejeje byageze umugejeje umugejejeyo yinjira icyenda akata ndagenda muri gahunda zanjye naje kugaruka nyuma bundi urangaye ngo nize mbasobanurire ahantu makuru wagarutse ryari wafashwe ryari ni muri iryo joro n'ubundi kuhita y'icyo ebyiri ni muri iryo joro ryo kuhita y'icyo ebyiri ryari umunsi ugira itariki zikarangira hakajya ikigega wafashwe ryari itariki zingana itariki ebyiri usanga kubera ko nagarutse wenda byari byari nko nka saa sita kandi atubwiye ko ari bwo mugejeje kubera ko watize wugama bimwe nibyo uvuga ibintu mu rukiko ndabizi cyangwa simbizi kandi ukavuga ibyo wahagazeho cyangwa ibyo wumvise impamvu usubiye muri aya masaha ni ukugira ngo ukunde ibyo utubwira bito kuko nk'umuntu waba uhari ukaba warahamagawe ugutiye amamagaye saa tatu mugeraho saa mbiri nugana isaha imwe mugezi we saa tanu ariko kugeza igihe cyose wabuze urasubira ku masaha amwe kandi ntabwo bishoboka ko amasaha atubwira uba waramugezeho ukamugeza iwe ukanugama nawe ukaba ari amasaha wahamagariweho nawe ugafata ugafungwa nk'uko utubwira ntabwo bishoboka rero niyo mpamvu nakubaza reka ku gishushuri byageze bite wamugeze usanga he umugezi w'igihe cye wamukuye he ariko niba no kubyumva kare na kubyemera ibyo ari n'amasaha cyo ntabwo kuko hari igikenewe cyane ari nacyo wahamagariwe ni amasaha amatariki yarazwi cyari gikenewe no kumenya ko wamugezeho ryari umugezi we yakubwiye ryari ariko niba utanze cyangwa ibintu ntabwo mbwize amasaha ntabwo nahita nyemeza ntabwo nyamwe yego murabona ko afite inzu hano ku bacamanza icyo twagira twongere nk'uko nta bimenyetso mbere ni uko na emutiyeni ya kwa perezida nk'uko avuga ati na igeze rw'imbogo n'ibiki byose ariko emutiyeni uburyo bavuganaga nayo irabyerekana ikerekana amasaha ibyo nabyo mu bimenyetso dufite tuzajya tubibereka bigaragaza yuko umutangabuhamya w'imbere yaje ahangaje kureshya yakoze aya masaha ni wayatubwira kugira ngo nawe ayumve kuko ibyo nari nibyo atubwira nawe agenda abizi niba amasaha wawe uyabona ukayamubwira aya masaha mu yakoreshaga umuntu ari ayandi akaba ibyara turashaka amasaha atari icyo turabizi hari bahamagaye guhera saa ntoya saa moya na mirongo itanu na gatanu baravuganye bongera kuvugana iyo saha niyo igaragara ko aribwo bahamagariye ku munara akaba ari ya kabiri
nahunga muri masaha ya saa moya na mirongo itanu na gatanu uko bigaragara kuri MTN. Wahamagaye niho yari ari? Niho yamuhamagaye. Arahamagara banuhamagara bose barakumbona. Niho byari bigaragaranye kwa perezida kabarore ya kabiri. Murakoze nyakubahwa perezida, nawe uraganira ku bacamanza. Mu by'ukuri umunara wa Kabarore n'umunara wa Hanayidahuga niyo muzika woroshye kugira ngo hakurya ahantu hari udutusi yajyaga muri Gabiro ubona ko aherutse n'iwarije umunara aho bakoresha ni umunara wa Kabarore. Niyo rwose yinyuzagizwe niyo woroshye kuko hari n'ubwo bajya na Tanzania nyine bafata akayego kabura niwe wakabaye n'umwijambo rero mfite umuco bashatsaga ko n'umunara ni hejuru Gabiro hari muri Gabiro rwanda siporo rwayo n'itegeko wasinya ku bamwe nk'ayo urukiko gukurikirana gukurikirana mu mwanza uduhamagariro n'itegeko terojene itegeko teogene rya abantu abagizwe navukiye mu karere ka Gicumbi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu. Urengera ko urubatse? Urubatse. Washakanye nande? N'Uwizeyimana Clarisse. Mufitanye abana bangahe? Ntawe. Ukora iki? Ni umutekinisiye. W'iki? Mu mazu ndubaka. Utuye karere kapsu umurenge gitoki kagari rukomane rukomane mudugudu kakiri ga kakiri tonzi mutungo utunze tonzi nawe ntuye gusa nawe ntuye gusa aho ntuye bajya twaterwa n'urukiko oya bize amafaranga ane yisumbuye ndabere kuvugisha ukuri n'indamuka mbeshye n'indamuka mbeshye nzabihanirwe n'amategeko nzabihanirwe n'amategeko manura ukuboko wasinze ibibazo bya kibazo
Major Godfrey Ndahiro Ndamuzi. Ndamuzi. Muzehe. Acaga ku isambu, isambu iri hafi yo mu rugo. Ntabwo umunsi wa kabiri nyuma mu kazi kawe gasanzwe muri iyo minsi nakoraga n'akazi k'izamu ku iduka mu gasatere gahari mba n'umwenda cy'inteko hari amasasu yari yarahavugiye uwo munsi yarahavugiye saa mbiri n'igice ubundi kiko yarafite nande njyewe nari mamaze iminota 30 ariko n'igihe nawe akazi mbakorera mbona abantu baza ari bane nimba basa nk'aba ikibazo kiravuga ngo amasasu twemere ko ari mbisi aho kuba warabonye cyangwa wari mbisi warabonye cyangwa wari mbisi numvise ko yari afite nande ntabwo numvise bashyira mu mwanya ayo masasu yarashwe mbere yarashwe mbere isamu isamu ntibari ryo nabashije kumenya isamu n'ibyo wari umwe byo nyine mwese ko hari uhari n'abantu bagahora nta kintu bisa abantu bavuga nibura iya nyuma y'iminota myinshi n'abashinzwe umutekano batangiye kuhagera habayeho abantu bavuze ngo babonye moto y'umusaza ngo ubwo yaba ariho musaza ni umusaza tumwita umusaza tumwita umusaza numvise bavuga ngo umusaza iyi ngo babonye moto ye ubu ushobora kuba ari we ntibashobora kuba ari we nibyo numvise bavuga nibyo burya bavuze ngo umusaza wararyumvishe nari mpari ahubwo ntabwo nabyumvishe narabibonye kuko ahantu nakoreraga akazi n'aho byabereye harimo metero zitarenze eshanu hanyuma wumva isasu wakoze iki kubera n'ibindi gusa nk'abahunga abakubwira ko n'ubundi mba ndi mu kazi kandi ngomba kugira ibyo mbona nk'aho ngaho kubera ko mbakorera akazi njyewe ntabwo nahunze ngo ngere kure nasubiye inyuma gake ubu ni mbona nyine bikomeje niyo pe birabirekeye umuhungu wari kumwe n'uwo nguwo watangiye kurira bitangaruka kureba kuko ari njye muntu wa mbere ushobora kuba narahageze ni njye we yageze kuri uwo muntu umugisha bari kumwe washaka kumenya se ntugashyire sasa aho agiye aho anyuze yari umugabo muremure kuko ubu ngubu usibye yuko twatumye ko nyine ari isasu iyo bari nk'inkoni tuba twarabaye kwa nkoni tukanamufata nuko nyine byabaye isasu twareba n'amaraso tugahunga aho yatambitse aragenda hanyuma na none umwe muri abo bana barimo bari mu nzoga y'ibiti icyuma nabasubiye inyuma gutya hasigara babiri uwaguye undi wamusigaye wari utamugisha abantu barasohotse abaho kubona bimpagaze barimo imbere barasohotse noneho n'uwo mugisha nawe ushatse kumufata kumukurikirana amufate ushatse kumukurikirana amufate ubwo rero abantu bari basohotse aramubwira ati wikurikira umuntu wese umuntu nawe atakurasa wicare ukurikirane mu bantu
hamagara hamwe mu gishaga muko muri cyaje uretse abantu cyane Ele te leva até hoje. Isso daqui a pouco é um dia que o neto aretivo hoje é um dia que o neto está feliz da Johanne de Guamete de ser de Ungarnira, Ungarnira, de Freire. Daí não. E aí só se ele fizer o que Ndamuzi cyane
kuri tariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka waba warigeze umubona? Naramubonye igeraho. Wamubonye hehe kandi ayahe masaha? Namubonye ikinteko yamugaritse ndi ku igare yicaye kuri moto, hari moto yari ahagaritse arahamagarika ntabwo isaha ntayuko, ariko bwari hakiri kare mu masaha 10:12 ntabwo byari birenze mo aho ngaho. Njyewe oya. N'ubundi amagarika nari ndimo nderekeza mu rugo aho ayo matungo ari, najyaga kuzana ibikoresho nje gufata ibiryo aho ngaho muri iyo santire. Noneho nsiga kuri uwo munsi yavuze ndaho hafi ndimo ndahambira ibyo biryo, ubu nari ndi hafi yaho kuko aho nabihambiriraga abana bari banyuzeho baturuka ahantu mu kabari hirya ari abana bane, baramanuka umwe mbona arazamutse nyuraho hamanuka abana batatu bari barimo baranywa inzoga, numva barimo baratongana, umwe yaka undi inzoga numva basigana. Bageze hepfo njya kumva numva ikintu kiraturitse hepfo nyine, giturutse nkagira ngo numwe ukubise undi icupa. Noneho mpita mparika igare neza ndisiga aho ngaho mbona abantu bamwe bayiruka, ariko hari undi mwana bari bari kumwe baramutse ari batatu, undi mwana umwe ahita arira. Nihagera noneho we yariraga avuga ngo ayiwe ngaramwishe we ngaramwishe, ngo n'ukuntu basangiraga. Noneho avuze gutyo ndavuga ati ni wawundi wamanukanye, kuko nabonaga rero wenyine ndebye wawundi mubuze ngo ubwa buranyishe nsubira inyuma. Turi inyuma mpura n'undi muntu bita Ivarisiti, nsoma n'umwegera ndavuga ngo uzi ko ngo uriya muntu arimo arava amaraso turagenda, kuko nk'uko yavuga ngo aramwishe ngo n'ukuntu basangiraga yahise avuga ngo uzi ko amurashe tuhageze. Noneho ndebye mbona kuko hano ni ikintu kirimo kuva, ariko sinabona nimba ari isasu cyangwa ari imyuzi. Noneho nyuma yabwo nibwo umuntu umwe yaturutse mu kabari ko hirya ahita avuga ngo uzi ko ari kirikiri, nahita amubaza ngo none se uramubonye, ngo none se ngo sinabonye moto ye hariya hepfo. Noneho ntekereje ko kuko nanjye moto yayimbwiye ndavuga ati ubwo ni uko ndeba iyo moto ahita atekereza ko ari we, ndamubwira ati ntagarika ati kuko nahageze uwo muntu asa nk'ushaka no kubakurikira, turamubwira ngo umuntu yishe umuntu ngo urabona barashaka kumukurikira, abantu bari bari hirya ahantu baranguze. Turangire turavuga ati garuka, aragaruka, nibwo ngo yabivuze uwo mwana ahita arira avuga ngo nikirikiri ngo nikirikiri wakabarore, ariko abivuga n'undi abikomeye kuri uwo usohotse mu kabari, ariko abari bari batubwira ko wahageze kumva bavuga ngo nikirikiri nikirikiri. Njyewe njye bagikubita na gutyo, njye narahageze ubwo narimo ndahambirira ruguru ntabwo harimo intera, naraje n'ubundi bwari bwijemo, noneho nko kureba abantu ndabona bamanuka, ariko kubera n'ukuntu muzi bo bari bwisumbuyemo n'undi niyo mpamvu nahaga mvuga ati sibe sibe, bo bari barebare kandi nzi ko ari mugufi. Ni ukuvuga aho ryavugiye naho narindi ryavugiye nk'uko warenga kuri iyi kaburimbo ho gake njye nimwe ndahambirira hano, ariko ari umuhanda umwe bivuze ko uwarashe utashoboraga kumubona, ntabwo namurebaga icyerekezo warakirebaga. Hanyuma yari umaze kumva isasu nizwi na mugenzi wavuye hano
twebwe ntabwo ngewe ntabwo nari numva ari isasu nari numva ari icupa amukubise ndo muri icyo kivunge noneho aravuga ati niba mufate ngo arimo arabasiga ariko njye ndebye yumva ubwoba bwanjye kubera amaraso ndebaho sinirirwa ngenda ndamubwira ati ahubwo abandi baramubwira abakuru ati nagaruka nawe ngo batamwica ariko uwo nguwo wundi bari bari kumwe wa gatatu ntabwo niyo mubona nawe ngo bapfuye mbona n'undi wari ufite inkoni undi niwe nigeze mbona kandi aho bari banyuzeho baba mu kabari bari batatu wese kuba ni umuntu wishwe n'inkoni bakuze oya wari ufite inkoni ari nawe wariraga ntabwo wari ufite inkoni ari nawe wakubise kuko bategereje nuko icyo kintu yafite ubona ko ari icupa bamukubise oya nabonaga hatucugunya ko ari amavuta ariko nkabona nk'ikintu cyinjiyemo njye nkajyana mu icupa rya mwinjira ko ndebye nta bijanju abo ngabo ba vayisi niwe bavuga tuzi ko ari isasu bisa n'ubwo bwo gukora ibyo ntacyo uretse ko avuze ko nawe ubwari umuhagaritse ari ku muto nshaka n'uwo kumutungira apfuye ahantu twabuze ko yari abantu bari muri tagisi ngo nawe bafite yaba mu isaha isaha zo gusanga ni izo zari zo ni byo bagombye kugaruka ku batangabuhamya bageze hano urashaka ko bavuga amasaha n'imwe bashaka ariko baravuga ayo bazanye reka bavuga ibyo uko babizi nyuma nta kindi baza rero ubushinjacyaha bwasabye ko urubanza rwasubikwa rukazasubukurwa tariki enye z'ukwa munani 2020 kugira ngo abatangabuhamya bari kumwe na nyakwigendera bazabe bahari bagira ibyo basobanura urukiko narwo rwemeje ko ruzasubukura uru rubanza kuri iyo tariki kugira ngo rutange ubutabera